rya Yesu Kristo, Imana ibaho umugisha. Reka twongere tubashimire kandi tubasabire n'umugisha uburyo mudahwema kubana natwe muri buno buryo bw'ivugabutumwa. Sinzahwema kubivuga, reka njye mbashimira. Mu by'ukuri umuntu nakora ikintu cyiza akwifuriza gutera imbere, bizaba ari umugisha. Mu by'ukuri buno ni uburyo bumwe Imana yashyizeho kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza, ariko ni n'uburyo Imana yashyizeho ishobora kunyuramo ikaguha umugisha, ikakugirira neza mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Rero uburyo nyine mushyigikira, uburyo mukurikirana ijambo ry'Imana, uburyo njya mbona barishyira kuri ku masitati yabo, ugasanga abandi barihaye abandi. Mu by'ukuri ni uburyo bwiza bwo kwamamaza ubutumwa bwiza, ariko ni n'uburyo bumwe Imana yakoreramo igasohoza bimwe mu byo yagiye itubwira. Rero Imana ibaho umugisha kandi bagirire neza. Nongeye kubashimira kandi sinzahwema kubashimira. Mu nkundiro dushimira Imana ikomeje kuduha ubuzima kugira ngo dukore ibi ngibi, kandi namwe ikomeze ibaho ubuzima kandi bahe namwe ibyo mwifuza binezeza imitima yanyu. Mana, turagushimiye kuri Imana nziza, uri Imana ikomeye kandi uri Imana ihambaye. Tugushimiye umwanya mwiza uduhaye, n'ubundi tuje kuganira ijambo ryawe. Kuki tugusaba nuko twe tutabyishoboza, ari wowe udushoboza. Ngaho bana nanjye abagiye kwakira rino jambo ryawe, rigira icyo rikora mu buzima bwabo mu izina rya Yesu, amen. Igitabo cya kabiri cy'Abami, ibice 19 umurongo wa 19 tugeze ku wa 20. Haravuga ngo nuko none Uwiteka Mana yacu, ndakwinginze udukize amaboko ye, kugira ngo abami bo mu isi bose bamenye ko ari wowe wenyine Uwiteka Imana. Hanyuma Yesaya mwene Mose atuma kuri Hezekiya ati, Uwiteka Imana ya Isiraheli iravuze ngo, kuko wayisabye kukurengera kuri Senakeribu umwami wa Ashuri, irabikwemereye. Amen. Uyu mwanya mwiza dufite ubu utari munini cyane wo kuganira ijambo ry'Imana, reka mbaganirize ijambo riri ku mutima wanjye, ijambo rivuga ngo Imana yemeye kukurengera. Imana yemeye kukurengera. Reka mbisubiremo, Imana yemeye kukurengera. Mu buzima bwacu bwa buri munsi uzarebe iyo umuntu afite ikibazo. Iyo umuntu afite ikibazo ajya yiyambaza, ajya yitabaza umuntu aziho ubushobozi bwo kuba yamukemurira icyo kibazo. Iyo ukeneye serivisi runaka, ubuze ahantu bashobora kuguha iyo serivisi, ujya ujyayo gusaba iyo serivisi. Hari igihe ugenda ugasanga abatanga serivisi ntibahari, cyangwa ugasanga bafite akazi kenshi ukarara udahawe serivisi. Ashobora kuba adafite n'akazi kenshi akayikwima, bibaho n'ibintu bisanzwe bitewe n'impamvu runaka. Muribuka Bibiliya ivuga umucamanza ntiyubahaga Imana, ntiyitaga no ku bantu. Ngo uyu mucamanza akagira umupfakazi umutitiriza, umupfakazi ugakomeza gutitiriza kubera ko yari yaranze kumuha serivisi. Ariko ngo umucamanza aza kugeraho aravuga ngo nubwo ntubaha Imana sinite no ku bantu, kuko uyu mupfakazi anduhije, ndamurengera kugira ngo atazahora azi iminsi yose akandushye. Umugani ngo niba uyu mucamanza utubaha Imana yararengeye umupfakazi, ngo ni gute Imana izabura kurengera intore zayo ziyitakira ku manywa na nijoro, ngo mbese yazirangarana? Ngo ndababwiza ukuri ngo izazirengera kandi vuba. Haleluya. Umva uko Bibiliya ivuga. Iravuga ngo uyu mugabo Senakeribu umwami wa Ashuri yarahanganye n'umugabo witwa Hezekiya. Uyu mwami wa Ashuri yatutse Hezekiya, avuga n'ibindi bintu byinshi ntari buze gutindaho. Ageza naho yandika urwandiko rurimo ibintu bitari byiza, agaragaza ko Imana ya Hezekiya idashoboye, agaragaza ko nawe ubwo ntacyo ashoboye. Atuka Hezekiya, arubahuka atuka n'Imana ya Hezekiya. Reka babwize ukuri, mu byo uzamenyere yenda hari diplome n'ibindi, ariko ndakwinginze mu byo uzamenyera, mu byo uzubahuka, uzirinde kubahuka Imana, uzirinde kumenyera Imana.
ukomeze ukurikirana amateka y'abayihaye zero. Ni ibintu biri kuba biri kunyura ahantu hatari. Ukurikirana amateka yawe utureke nibi uzasome muri Bibiliya abantu bihaye bafashe umwanya w'Imana. Kabavuze ngo dore Babuloni niyubakiye, abirasa imbaraga zabo ntibagaragaza icyubahiro cy'Imana. Uzajya ureba ibintu bahuye nabyo, uzakora ibindi, uzubaho ku muntu nubwo nabyo ntabikwemereye, nubwo nabyo hari amategeko ariko ndagusabye mu bintu utazamenya ntuzamenyera Imana, ntijye imenyerwa. Yaravuze ngo ibindi nzabitanga ariko icyubahiro cyanjye sinzagiha umwana w'umuntu. Uyu mwami Senakeribu asuzugura Hezekiya, ariko yumva ntibihagije, yubahuka Imana. Hezekiya ngo yumva ibyo ntari buze kubyihanganira, afata urwandiko aruzamura imbere y'Imana, aragenda arayibwira ati none dore aho bigeze. Ijambo twasomye ryavuze ngo nuko none Uwiteka Mana yacu, uni Hezekiya arimo asenga. Haleluya! Kuko wayisabye kukurengera irabikwemereye. Imana yambwiye ngo nze nkubwire ngo Imana yemeye kukurengera. Yewe umaze igihe usaba kurengerwa n'Imana bitewe n'ibikugarije, bitewe n'ibikugoye, ugiye kubona ishimwe, ugiye kubona ubuhamya bushya. Imana yemeye kukurengera. Hezekiya abona nta handi hari ubutabazi, abona nta handi hari amaboko yamurengera uretse kuwiteka. Ngo aravuga ngo nuko none Uwiteka Mana yacu, Mana yacu, ndakwinginze udukize amaboko ye. Nta mbaraga dufite, nta bushobozi dufite bwahangana n'ariya maboko, ariko ndakwinginze udukize amaboko ye, kugira ngo abami bo mu isi bose bamenye ko ari wowe wenyine Uwiteka Imana. Hezekiya arasenze abwira Imana ko akeneye kwibakiza amaboko ya Senakeribu umwami wa Ashuri, kandi akeneye kwibikora kugira ngo abami bose bamenye ko, muri make akeneye kwibikora kugira ngo igaragare, bamenye ko nta yindi Mana iriho, nta yandi maboko ariho uretse amaboko y'Uwiteka Imana. Hezekiya asenga isengesho, arisenga aribwira Imana. Iyo usomye hejuru yabanje kuyibutsa ibyo yakoze, abanza kuyibutsa uburyo ariyo Mana yonyine, izindi zitavuga zidakora. Abanza kuyibutsa yuko nubwo bashenye ibigirwa ariko ari Imana zaremwe mu biti no mu mabuye. Abanza kuyibutsa imbaraga za, niba hari ikintu kiryoha ni ugusaba Imana wabanje kuyibutsa ko hari n'ibyo yakoze. Amaze kuvuga ibyo arayisenga. Umva amaze kuyisenga ngo ibisanze umuhanuzi. Haleluya! 20 ngo hanyuma Yesaya mwene Mose atuma kuri Hezekiya ati, Uwiteka Imana ya Isiraheli iravuze. Yayindi umaze gusenga. Haleluya! Imwe umaze gutabaza, imwe umaze kwinginga. Ndashimira Imana iyo uyisenze mbere yuko ikora irabanza ikavuga. Reka mbabwize ukuri, hari ibintu wasengeye iravuga, none ubwayo yemeye kukurengera. Umuhanuzi Yesaya ngo atuma kuri Hezekiya ati, Imana ya Isiraheli iravuze ngo kuko wayisabye kukurengera kuri Senakeribu umwami wa Ashuri irabikwemereye. Kumbi Imana izi n'amazina y'abaturenganya. Imana izi n'amazina y'abakurenganya, izi y'abakurwanya, izi amazina y'abakuroga, izi amazina y'abashaka kugusenyera urugo, izi amazina y'abashaka kwiruka. Reka nkubwire ntiwirirwe witotomba uvuga ibintu byinshi, wowe senga Imana gusa. Imana izi n'amazina y'abaturenganya. Ndashimira Imana, ntabwo Imana yerekwa irareba. Yabibonye Hezekiya yasenze. Mbibutse ikintu kimwe mu isengesho Hezekiya yasenze, yavuze ngo dukize amaboko ye.
kumbi imana iza amaboko y'uwo muntu uri kurwanya Hezekiya n'ubwoko bw'Imana. Itumye Yesaya iramubwira ngo ugende ubwire Hezekiya ngo gusenga kwe kwangezeho, nemeye kumurengera kugira ngo amenye ko ari njye uvuganye nawe, umubwire n'izina ry'umurenganye. Aravuga ngo Imana yawe ngo kuko wayisabye kuri Senakeribu umwami wa Ashuri irabikwemereye. Niryo ryonyine yavuze, ndabikwemereye, nta bifaru nta. Ariko mu ijambo Imana ivuze harimo imbaraga z'ibifaru, harimo imbaraga zikora ibigaragara kandi zo zitagaragara. Mu ijambo Imana ivuga harimo ubushobozi butabara umuntu atigeze abona ingabo. Ndashimira Imana, iyo ukomeje gusoma ngo barabyutse mu gitondo basanga ingabo za Senakeribu umwami wa Ashuri ngo zabaye imirambo. Ndashimira Imana ko hari ibintu ugiye kubyuka ubibure, hari ibintu ugiye gushaka habyo ujya bavuga ngo bya bibazo binyuze za ntambara zigiye he. Reka nkubwize ukuri, hari uburyo Imana igiye kurangiza ikibazo igihereye mu mizi. Hari uburyo Imana igiye kurangiza urugamba udashakuje. Kandi reka mbabwira uburyo Imana irwana biratangaje. Uzi ko Imana irangiza urugamba, uzi ko Imana irwana intambara itagira urusaku. Iyi Imana irwana ntisakuza, irwana bucece. Tekereza kurara inigagura ingabo z'umwami wa Ashuri, bugaca zabaye imirambo, abantu baryamye, abaturanyi baryamye bagasiba, bakajya babyuka babona Yesu yapfuye ryari, ko ntumvishe urusakuze, ko ntumvishe se umuntu ataka ngo baramunize. Imana hari warembye ngo ijya kurwana ntiyitwaza intwaro zihambaye. Intambara zose yarwanye nta nimwe yigeze itsindwa. Abandi baravuga ngo Imana yo mu bibaya niyo Mana yo mu misozi, ibera hose icyarimwe. Iyo ngiyo rero, iyakuntumyeho buno buhanuzi nguhaye bunyuze mu ijambo ryayo, buvuga ngo Imana yemeye kukurengera. We wayisabye kuko sinzi icyari bikugarije, ntabwo ngiyewe mbizi. Iyantumye izi bintu byari bikugoye, iyantumye izi ntambara warwanaga, iyantumye irabizi. Iyantumye ngo nkubwire ngo kuko wayisabye kukurengera, nayo ubwayo yemeye kukurengera. Mu mama akira kurengerwa n'Imana, mu papa akira kurengerwa n'Imana, umusore nawe mukobwa akira kurengerwa n'Imana. Kandi ndabizi, simbishidikanyaho, ivugana nanjye nyifitiye icyizere, ndayizeye. Si ubwa mbere nyibonye. Yohana avuze ngo iyo amaso yacu yabonye, iyo amatwi yacu yumvishe, intoki zacu zakozeho. Sinyishidikanyaho, iyivuze ibigambiriye no gukora, kandi ngo ibi nyuma y'ijambo ryayo kugira ngo risohoze. Nk'uko yarengeye Senakeribu umwami wa Ashuri yabisabye, yambwiye nkubwire ngo nawe yemeye kukurengera. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Mu nkundire dushimire Imana yemeye kuturengera. Data mu izina rya Yesu Kristo, ifite imbaraga, ifite ubushobozi, ibihamagara bikayitaba. Iyahanitse imisozi, iyahanitse ikirere, iyaduhaye guhumeka nta kigega. Turayishimiye ko ivuganye natwe ngo yemeye kundengera, yemeye kuturengera, yemeye kuturengera. Abari hafi ndetse n'abari kure yemeye kuturengera. Twakiriye ubutabazi bw'Imana. Nk'uko warangije ingabo za Senakeribu umwami wa Ashuri, Senakeribu nawe akicirwa mu ngoro y'ibigirwamana yishwe n'abahungu be, niko hari ibintu ugiye kurangiza nta ruhare tubigezemo, kuko wavuze ngo yemeye kuturengera. Umugisha ubwoko bwawe, hazaboneka ubuhamya n'amashimwe bizaba bije kugira ngo biheshe Imana icyubahiro yabikoze. Natwe tuzagushima tuguhimbaze mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, yemeye kukurengera.